Ubaje uri umunyamakuru ka butazi gutandukanya umuntu kwataka na leta ya kwatatwa buri mukaba. Imwe na rimwe tukatakwa n'abantu ku giti cyabo bashaka gukenyera imyambaro ya leta. Leta ikaba dutesha. Mimaza yinjiye mu nteko avuga ko turi abanzi b'igihugu. Kutwima amakuru ubwabyo biratwa ku bwisanzure. Minisitiri ushinzwe abakozi ba leta ku munsi w'umurimo wo kugira ngo akoreshe press conference agira icyo avuga yagiye ku kibuga kureba ngo imikino. Raporo dufite mu kanya nuko amaze gupfa abantu 130 kubirebana no kuvuzwa. N'ubuntu kubirebana no gushyingura leta nayo ifite ubufasha itanga. Hari uburyo murimo mutekereza ko abantu batari busubire muri iyo zone cyangwa imvura nimara guhita abaturage n'ubundi barasubira aho bari batuye batangire gushakisha uburyo bwo kongera gucumbika? Nawe ntiwakwishyira mu kaga ariko ni ngombwa kubegera ukabahumuriza. Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca ukubiri n'indwara za hato na hato. Egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihanga yikwituruka kuri stress cyangwa imirire mibi. Mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura, detoxification ikura imyanda mu maraso, hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije ikanasohora imyanda mu mubiri, aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero, ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane. Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande rw'ahahoze gare ya Kaki. Ahorohe buri wese kuhagera. Hagamijwe ariko korohereza abatuye intara y'amajyepfo n'iy'uburengerazuba. Ijabo Life Center yabafungura ishami mu marembo ya gare ya Muhanga mu nyubako imwe na MTN ndetse na Sonarwa. Wanahamagara kuri 0 7 8 37 30. Amagara mazima, igisobanuro cy'iterambere rirambye. Ibibazo itangazamakuru bifite biterwa no kuba nta ministeri itangazamakuru dufite mu gihugu. Habe namba Scovia waramutse neza waramutse sa yego aho uri amakuru ameza ate nta mvura iteye ubwoba ihari wenda oya ariko nyine nkuko ubizi dutegereje iteganya gihe riracyabasobanura nyine iki ubwinshi bw'imvura ihari nkuko nawe mwatangiye mubivuga ariko ndagira ngo wenda turarikire abadukurikira ko mu kanya gato dushobora kuza kubona andi makuru. Ndimo ndashakisha umuvugizi meza cyangwa atari meza ni ukuvuga kumenya amakuru y'uburyo baramutse abagize ibyago nyine by'ibiza ndetse tukanareba icyo leta irimo gukora ubu mu kanya gatoya ntibikundira umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda wungirije Alain Mukurarinda narimubonye ku murongo arambwira ko mu kanya agiye gushaka uburyo dushobora kuvugana kuko nawe ari muri ibyo bice yego kugira ngo aduhe ishusho muri rusange mu gihugu bimeze bite uburyo buhari n'ubuhe bwo gufasha abantu ndetse n'inama batanga kubera ko nituvuga ibi twibuke ko abaturage hari umuntu ushobora kuba yari afite ubushobozi bwo kuba yaravuye ahantu hashobora kumushyira mu kaga ariko akavuga ati sogokuru data bavukiye aha barahaba sebeya yaruzuye inshuro zirenze imwe irabasiga. Iyo myumvire nayo igihe hari inzego zivuga ko ahantu hashobora kuzashyira abantu mu kaga wenda udafite ubushobozi bwo kuhava wavuga utarasenga Imana y'u Rwanda izahamurindire cyangwa n'ubuyobozi buzahamukura ariko wowe ufite ubushobozi n'uburyo bishoboka wahava hataraba ntuza. Ndatekereza ko ibiza nk'ibi nabyo biba bikwiye nubwo ari ibyago ariko gusiga iryo somo ejo ushobora kuba uri umwana ufite umubyeyi wawe atuye aho hantu ubuyobozi buravuga ko hari harashyira abantu mu kaga wowe nk'umuntu ujijutse nk'umuntu ufite ubushobozi ibyo bintu ukabyumva nk'ibisanzwe ntufashe umubyeyi kuhava uyu munsi akaba ashobora kuzahaburira ubuzima wenda abagiye Imana iborohereze kandi ikomeze imiryango ariko abagihari kandi mufite uburyo bwo gufasha imiryango yanyu nimubafashe. Scovia wenda wenda turi bubazeho gato umuvugizi wa guverinoma naboneka ariko urareba bitageze igihe kitageze ngo batekereze kwirinda gutura hafi y'uriya mugezi bishoboka rwose bakawujya kure bishoboka wenda bishobora gutwara ingengo y'imari ihambaye cyangwa se abaturage bakaresista mu kubyumva ariko urabona atari cyo cyakurikira. Ndatekereza ko mu bibazo bishobora kuboneka hariya haba ikibazo cy'ingengo y'imari ariko ntago ntekereza ko byaba ikibazo mu myumvire y'umuturage. Ubuse umuturage utumva ko hari ahantu ariko irembo ry'urupfu ninde kuko uriya mugezi hafi ya buri mwaka
ugira ibyo wangiza wenda icyabaye ubu nuko navuga ngo waje waje ku rwego ruteye ubwoba byatwaye ubuzima bw'abantu benshi baravuga ko ari mu myaka 10 ibintu bibaye gutya byari ubwambe muri iyo myaka eh ariko urumva habagaho nibundi bindi biza ku nyundo hakuzura abaturage amatungo yabo yari nko mu biraro akagenda nyine tukabona nibiza tuvuga ngo byangije imyaka byatwaye amatungo byashenye inzu wenda nta waguyemo impamvu uyu munsi twakutse umutima n'urupfu rw'abantu yego ariko buriya ni amazi yaza wenda agasenya inzu agatwara ibintu bisanzwe tuba twabonye ko twagize ibiza bikomeye ariko ntabwange ubwange ubundi ya jambo rye ryo kuvuga ngo nange ubwange ndakomeza gukurikirana ibi bintu ni igisobanuro cyo kubwira abaturage ati n'abayobozi bamwe na bamwe mutizera muba mutegereje kuzambwira ibyago mwagize ntimwumve ko baje bonyine noneho nange ngomba kubimenya kuko hari nabo mu biro bye bari kuri site barimo gukurikirana batanga raporo iwe mu biro cyangwa kuri we ubwo rero turimo reka turebe ko tubona alemu kurarinda mu kanya nko mu masamba n'iminota amaze kubona ahantu hashoboka kuko na network ntiyoroshye mu byimvura yangije harimo niyo mirongo y'itumanaho mu bindi bintu bikomeye hariya hari umudugudu w'icyitegererezo bubakaga ya midugudu igitangwa itangwa ku itariki enye zo kwibohora n'ubwigenge bifatanye itariki enye z'ukwa karindwi aho hantu yari yubatse mirango yubakwaga na reserve force hagiye ndi kubabyita yego uhageze ntushaka kumenya ko higeze hanasizwe ayo kubera ko iyo nzu ntabwo yashenyutse kuvuga ko ikintu cyasenyutse hari ahantu kiba kiri baharuye wagira ngo wenda bateganyaga ko hari kizahaba bahakora ikibuga ya kandi inzu zari zigeze ku musozo mu by'ukuri urumva niba turi mu kwa gatanu ndizatangwa mu kwa karindwi icyo bisobanura eh nagira ngo wenda hari umusingi yari inzu naho n'inzu byose byajyanye zari inzu zigomba gutahwa mu kwa karindwi urumva 99% byari byuzuye gusa nyine ibyo ni bimwe mu bikorwa remezo abantu bashobora kuvuga ariko nibura wavuga uti byari ibya leta nubwo byari buzajyamo abaturage ariko nyine tekereza abaturage b'uko bameze reka dushakishe rero ale mukanya naboneka turamushyira ku murongo wa telefone hanyuma bumvaga muri mu bwigenge ubwigenge bwo bwihorere ubwisanzure ejo ntago wumvise ingingo zigaragaza ko twisanzuye se nubwo icyegeranyo kigaragaza yuko ngo ibintu biraho nyine nta gishamaje iyi ni raporo yasohotse ikadushyira n'imbere njyewe raporo sinjya nyitaho cyane twagiye imbere h'imyanya itanu ngize ngo ntujye uyemera kuko twari ku mwanya w'136 ku isi ubu turi ku mwanya w'131 impamvu iriya raporo ntajya nyitaho hari igihe nk'ubu ngubu muri ntuza muri rasha intambara ya rasha na ukraine iri mu byisha abanyamakuru benshi baguye muri ukraine yakaba yari iya nyuma uya ukraine yakaba ari ya nyuma none ukraine niho baguye ntago ari ukraine bazize barimo barazira imirwano ibera ukraine kandi muri urwo rupfu ntabwo harimo gukorwa raporo none se ukraine nk'igihugu bariyamenya batabarwa nk'abazize ubwo bwigenge ahubwo bari bapfuye bari mu kazi nyine nta kundi ni risque d'imetsi ntabwo baba ari abanyamakuru uwari uhagaze igisasu kikamugonga wowe tubyite ko yaguye ku ntambara uwo bafatiye muri icyo gihugu akabura se sibyo uwo nguwo yarabuze we yajya kuri urwo rutonde ariko waje mini kamuhitana kuko yari yagiye gutara inkuru mu ntambara wowe nta yandi mahitamo hanyuma kongo ejo bundi yakubitaga abanyamakuru ibiti muri buka inkoni zakubitiwe abantu igoma oya tujya tubona n'imijugujugu iterwa abo muri Uganda none ku kijyanye tuve kuri icyo umunyamakuru w'ijwi rya Amerika wakuwe muri bya bice byaberagamo imirwano akajya gufungirwa
ruguriri ya ni akajya gufungirwa mu mujyi bamutwaye mucuri muri Kongo Ese Kongo yatuje imbere ko numva bafite amanota menshi cyane 48 bice 55 bari imbere yanyu cyangwa inyuma 124 barabanza twe tukazaza hejuru icyo bisobanura mukaje muhangana na raporo njye muhangana n'ibishoboka niburi byibanze turakora naho raporo uyandika cyangwa zisome uyandika ariko asoza ibyo bihugu imbere tega matwe iyo bagiye kuvuga impamvu itangazamakuru ryo mu Rwanda ngo rinigwa bashingira ikibazo cyabo kuri jenoside yakorewe abatutsi ujya mubyumva ati impamvu Kagame atemera ko abanyamakuru bisanzura bitwaza jenoside yakorewe abatutsi uko niko atangira raporo ye impamvu Kagame atatuma perezida Kagame atatuma ibi n'ibi ashingira kubera ko afite abantu yabujije amahoro n'amahuye mu hiryiri ya inyeshyamba bityo uvuzeho uwo munyamakuru ntagira ubuzima yego niko babavuga oya niho ndashaka kumva ukuntu batangira hanyuma bagiye kwandika ku bijyanye na Amerika bavuga ko batangira bavuga ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'igihugu giharanira demokarasi gifite demokarasi ahubwo ntago kinayiharanira gifite demokarasi oya giharanira demokarasi mu mvugo nyine y'abashaka ko twumva ko ibintu ari umudendezo giharanira demokarasi urumva ukuntu atangiye interuro ibyo bintu byose rero uko bitangira ubundi niyo mpamvu abanyarwanda twe turavuga ngo umwana apfa mu iteruro ubwo buryo bitangiramo mu gihe twebwe baduseguza amateka mu gutangira kandi nayo bakayaduseguza rimwe na rimwe ukajya bumva basana n'abapfobya ibyo rero byose abantu bajye babireba ariko jya icyo mvuga ngo twavuga ngo mu myaka myinshi ishize y'itangazamakuru mu Rwanda twebwe hari ibyo twabonye kuba uyu munsi mvuga nawe ukavuga n'abandi bantu bakavuga rimwe na rimwe tukatakwa n'abantu ku giti cyabo bashaka gukenyera imyambaro ya leta ikabadutesha none watandukanye ute umuntu ku giti cye wenda utavuga uti uyu ndamuzi ni umucuruzi uri aho nyine uzi impamvu mbikubwira tunda ku mucuruzi nashaka abari minisitiri iyo urwego rwa leta rurimo kwataka umunyamakuru niyo minisitiri arimo kukwataka njyewe ubundi usanzwe nzi ibintu bya minisitiri urabona nko mu gisope kinaguye sikuva ibyo bintu wabasha kubitandukanya igihe urwego rukwataka n'umwe mu bakora muri urwo rwego akwataka byaba bitandukaniye hehe ubaye uri umunyamakuru ukaba utazi kubitandukanya oya uretse gato fata umuntu ni umunyapolitiki arakwataka nyine birumvikana ko we na politiki afite niyo ahagarariye bari kumwe niyo mpamvu nayo ndimo nkubwira wambujije kuvuga intero yanjye ngo irangire ntacyo yirezime yitangira ubaye uri umunyamakuru ukaba utazi gutandukanya umuntu ukwataka na leta yakwatatse waba uri mu kaga icya kabiri waba uri mu bahaye amakuru uyu wakoraga icyegeranyo uvuga ngo leta yakwatatse kandi baratatswe na minisitiri kubera ko uyu munsi mimaza yinjiye mu nteko avuga ko turi abanzi b'igihugu sibyo yego ariko mu kanya gatoya leta igiye gukora ibikorwa byayo idutumaho nk'abafatanyabikorwa natwandikiye sms ivuga iryo ntabwo rero leta yamaze kudekara kuri umwanzi w'igihugu ikwandikira imeri kwita umufatanyabikorwa we yakubonyemo inkeke ubundi itandukaniro hanyuma irindi tandukaniro ririmo rikomeye cyane nuko umuyobozi iyo kwataka aratongana arema abazagutuka atangira kukwima amakuru iyo leta yakwatatse rero igutumaho kandi yari kubonye aho niho mugomba kubitandukanyiriza ako karumvikanye ariko abadukurikiye ntabwo bamenya aho uhagaze abadukurikiye ntibamenya aho uhagaze ngo umuyaga uhagazeho ntuwiburengerazuba ntuwiburasirazuba
Muri rusange witegereje muri uyu mwaka wa 2023 wavuga ko itangazamakuru kuko ejo hari umunsi w'ubwisanzure. Wavuga ko ryisanzuye rite. Tukwisanzura no kandi kamwe. Kwa kwisanzura na ku uyu munsi. Komeza warumbwe ngwejo Elias yambazaga. Nari mvuze nti kubgawe nk'umunyamakuru kazi ubimazemo igihe. Tutanitaye kuri raporo ya Reporters Without Borders. Wowe ubibona ute bijyanye n'ubwo bwisanzure bw'itangaza makuru wabushyira ku kihe kigero hano mu Rwanda? Ubwisanzure bwarakuze. Aho uyu munsi mbere twa abantu bajyaga basohora inkuru ari terme bagiraga ngo umunyamakuru asohoka mbere y'inkuru. Inkuru ukayandika bakajya kuyisohora akaguru kamwe kari hakurya akandi kari hakuno ubwo kuti ntihagira umuntu wigumura karakara akavuga ati he wa muvuna muheto ndabangiye umunyamakuru akajya kunywera ku mupaka yego ategereza kumva uko hagati nyabugogo bagura ikinyamakuru baganira ati bari kukigura nk'amasuka ati wakemanga ako ngako nako abantu bakakitaho hanyuma icya kabiri gikomeye nuko twakize guko n'abantu online yaradufashije mbere abantu badaga gukora print mu mbaho cyangwa ibugande batashaka ko iyo nkuru itambuka bakayifungira gatuna cyane rwose cyangwa n'imbaho ntiyire kure uyu munsi rero kuba abantu bashobora gukora inkuru nk'uko bizanyu zatambutse n'uza kweditinga nta mahitamo afite usibye kwakira ibyabaye agasigara turyoza ingaruka yego ariko ubwisanzure bwarazamutse ugereranyije nuko iminsi yabanje icya kabiri uyu munsi kuba buri munsi nta munyamakuru uri kuri RIB nkuko twahoraga kuri CID nabyo bifite igisobanuro hari imyaka yabayeho muranyumva ushobora kuba utari kuri RIB ari kuri ku zindi nzego zimeze nkayo uri muranyumva ndakumva neza aha uravuga ngo ushobora kuba utari kuri RIB uri ku zindi nzego zimeze nkazo izo nzego zabaga zihari na CID ihari ikindi habaga hari abantu ku giti cyabo bashobora gukoresha inzego mu buryo buboroheye umunyamakuru bimwe mu bintu byari biteye impungenge abanyamakuru benshi n'abaharanira ubwo burenganzira bw'abanyamakuru ariko uyu munsi uko biri kose nubwo dufite ibibazo bigihari bidashobora no gushira kuko umunsi bazakubwira ngo leta n'itangazamakuru bavuze rumwe senarivuga gutera atanga uruhe rugero ntabwo bikunda kuko umwe abyina azamuka natwe tukamuga tubatubwiye ko byina uzamuka ariko dore uratambitse ni nko kumva ko wahagara ku ijuru rya kamonyi ugakora ku ijuru koko ntabwo bikunda rero kuba hari ibyo tutumvikanaho na leta kuba hari ibyo tutumvikanaho n'abayobozi ntabwo bikuraho ko tutisanzuye ariko ntibivuze ko dufite ubwisanzure ijana ku ijana icya mbere niba uyu munsi igitangazamakuru cya leta gihabwa ingengo y'imari ya leta kikiri mu binyamakuru duhanganiye ku isoko nabyo byagiye gusaba ko Ijabo Life Center ibaha publicite kwihemba tukabura transporo kwisanzura kwacu kurabura ufite amafaranga aratuma aradutwaza igitugu kubera ko uburyo bwacu bwari buhari bwo kubaho igitangazamakuru cyaguriwe ibikoresho na leta mu misoro y'abaturage duhanganiye ku isoko twese turi guhurira ku Ijabo ubwo tayari icyabaye twatakaje ubwisanzure kubera ko umuntu ukennye ntabwo yisanzura mu buryo bwuzuye icya kabiri niba uyu munsi hari ikibazo cy'abakozi ba leta bafite ibibazo bibaza imishahara yacu bagira bate minisitiri ushinzwe abakozi ba leta ku munsi w'umurimo aho kugira ngo akoreshe press conference agira icyo avuga yagiye ku kibuga kureba ngo imikino ibyo byose kandi twaranditse dusaba amakuru kutwima amakuru ubwabyo inzego za leta zitandukanye biratwaka ubwisanzure nka bimwe Elias ejo yavuga ati ubu wasanga rya shyaka rivuga ngo riharanira guteza imbere umurimo naryo nta n'itangazo rigira ariko ntaryo rifite aya mashyaka yo yihoreye amashyaka ya rekepe kuko no mu bintu perezida yashimiye byatabaye harimo imiryango itari ya leta amadini ingabo na polisi n'izindi nzego usibye amashyaka kuko yo ntabwo abaho
bafite ikintu baraho nabo icyamashyaka tuzakiganira wicaye hano muri studio bukiretse boya amashyaka yo yareke yihorere ubagiye icyo kora ibikorwa bikomeye bashobora kuzakora bamwe muri bo amashati kandi mfite n'iduka ryitwa Scovia shop bashatse bampikira ka nk'abadodera sinzagura bari buze bakwa kudu t-shirt amagana n'amagana ubundi bazatwiyamamazanye umva baze mbakorera ama t-shirt mbakorera amashati meza ya Made in Rwanda ntazabura amakuru ngo mbure n'amafaranga oya nawe ari kurishyura iyo fagitire ndaje mbwire ko ntabura yica oya nayikoreye BM makuri hanyuma karame ku munsi w'ejo mwari mu kiganiro n'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta ariko eriye tuzajya kuri iki waretse tukamubaza kuri ka kantu nawe aka kavugaho gatoya umugenzuzi w'imari ya leta mwaretse tukabivugaho mu isaha ya kabiri gye kantu nari nsigaranye kuri icyo cy'ubwisanzure kugira tubivireho rimwe niyamvuga ikunze gukoreshwa n'abanyamakuru ngo turi imwe yiragira ikicyura ntawe udushinzwe oya ibyo barakubeshya ikintu gihari dufite abaturebera n'abashobora kudutangira tugiye kugwa nko mu cyobo ariko ntawe udushinzwe ngo hari ibibazo byanyu nibihe reka mubwire dufite abaturinze abaturagiye abaducunga abadushinzwe abo tudafite n'abaturera nabo nyine ndi kukubwira abo bo ntabo dufite pe abo ntabo dufite turi nk'abana b'imfubyi barerwa n'abandi ariko tukanga tukavamo ibihangange ariko turi abana bujuje imyaka y'ubukure nawe ibyo byibwa oya harimo abakuze ariko hari n'abatarakura mukareka by'inkuru mwana ufite irangamuntu ufite ubwanwa kuki ushaka gukomeza kurerwa none se twavukiye umunsi umwe ntabwo twavukiye umunsi umwe dufitemo abakuze n'abana ntabwo twavukira umunsi umwe ariko abantu batakomeza kumva tuvugira mu marenga ni uburyo wo kugira ngo tugire minisiteri y'itangazamakuru kuko ntayikenewe itangazamakuru riri mu murongo rikora mu buryo ridakemuradibi nabo bagakora ntacyo byaba bitumariye oya ariko igihe hari minisiteri haba hari minisitiri uhora uyitabira kabinete akagira n'icyo avugamo ubusa ntabwo urasoma imyanzuro y'inama ya minisitiri ukabona ntabwo minisiteri wari wabona minisitiri wa mije prof avuga ku kijyanye n'umuryango usibye iyo hazarema inama ishingiye ku muryango Kigali sibwo avuga ngo yamenyesheje inama ya minisitiri ko hazaterana inama amenyesha inama nyine nuko aha wari wabona minisitiri wa siporo usibye kuvuga ko hazaba amarushanwa amenyesha n'inama zakira ya FIFA hari ikindi kintu wari wabona mu byemezo by'inama ya minisitiri abo minisitiri bombi bavuze none se dutegereze ko azavugiramo ko yamenyesheje guverinoma ko hazaba inama rukokoma ku iterambere rya siporo mu Rwanda n'izo nama yavuze ugeze wumva se wari wasoma ngo minisitiri wa siporo yamenyesheje inama ya minisitiri agaragaza ko siporo mu Rwanda yugarijwe BCD hakwiye kuba hari uburyo bumeze butya na butya bwazana igisubizo ku iterambere rya siporo wari wabona iryo tangazo na minisitiri w'itangazamakuru ashobora kujyayo akajya amenyesha inama akajya amenyesha icyegeranyo nk'iki cyasohotse n'ubundi bigasa nka kwa kundi ahubwo icyo dukeneye hakwiye kuba hari urwego kabone n'ubwo yaba ari ishami rikorera mu kindi kigo uwo muntu akaba ashobora gutanga raporo yanditse kandi ikazavugirwa muri kabineti cyangwa akayitanga icya kabiri iyo yari midi hayi kanso ariko yavuyeho ariko nta muntu uyobewe iyo media council shyaka yarayishenyera yizingazinga neza ashyira mu ikofi aricara none ubwo saho bamwe bahera bavuga bati turiragira tukicyura se nicyo navugaga ntabwo dufite uturera dufite abaturagiye baraducunga noneho niba uvuga ko wiragira uzibeshya ukandagire mu ntabire ya sowanyu bakwereke kumenya imbibi ugomba kumenya imbibi cyangwa se ubura ubwenge niba utazi kureba mu kino bori cya bihehe ariko nuramuka ushaka kumenya ngo mu gihe twugarijwe dufite ibibazo bisa bityo ninde muntu utugoboka uwo ntabwo azaboneka ejo hari umunsi w'ubwisanzure bw'itangazamakuru Minaroc ishami ridushinzwe RGB wavugaga n'abandi bose aho hose tunyanyagiye Minaroc ntiyigeze inandika ibaruwa n'imwe
ngivuga iti turifuriza abanyamakuru n'abanyarwanda bakurikira makuru avuye kuri ibyo binyamakuru birimo abanyamakuru kwisanzura aho nibate kubera kuzizizwa mu kwa 11 kandi tugukora ibi ABCD bya bindi byose by'amahame icyo twabonye gusa ni wa muyobozi w'urwego byashyiramo ibyo abanyamakuru wanyuze hano nabwo nawe abavuga ati natwe ishyirahamwe rigisabiriza uriya we ni umutura ni nkatwe twese nawe araho hanze amaso aho izuba rirasira nta kintu ariho ariko ibyo byakabaye byarasohotse ejo tukabibona habure n'umuntu n'umwe mu biro banayuga no kubwira Pierre ngo yandike iryo tangazo wa Minaroc ministre arisinye cyangwa niba atanahari bazane za kashe na signature za online barundeho electronique ba publishing kuri Twitter wenda natwe tuvuga tuti nka ministeri ishinzwe itangazamakuru irabizi ko uyu munsi wabaye izi ibyo dukeneye ifite iki dukeneyeho ariko ntuze gutungurwa mu kanya baraza kutwandikira ibaru bivuga ngo nshuti bavandimwe bafatanya bikorwa dufatanya iki se mu gihe mu birori byacu bataza urangwa inshuti uzayimenyera mu bihe bikomeye nk'ubungubu umuntu ufite umuvandimwe inshuti n'ibindi muri iki gihe kibiza umwana nibwo turi bubabone nimwe umubyeyi we bamushyize mu ishuri kuko leta ariho buryo ifite ufite umwana ufite umuvandimwe wamushakira wajya hashyushye ukaba umukodeshereje mu gihe leta irimo gutunganya uko bagomba kubona ahandi baba natwe tukunganira leta aho rero niwe inshuti izira cyangwa umwana umuvandimwe ubwo wa mugabo udukuriye muri ministeri ariyo ni ushinzwe media analyst ni peacemaker ejo twari na kumwe mu birori niba ndi ubyita ibirori cyangwa ibiganiro byateguwe na Pax Press ifatanyije na Foyo nawe yaje nk'umutumirwa urabona kuri nyirurugo Pax Press yarinze kuvuga ati reka twikoremo turebe ukuntu twaganiriza bagenzi bacu nawe nuza kureba abanyamakuru bari mu Rwanda ukareba n'abari ntabwo twari tugeze no ku ijana mu banyamakuru 3000 ngo ntimwana hawe bya bintu mukunda urumva buriya ikintu cyabaye pisime yabaye nk'umugabo watumiwe ku bukwe bw'umukobwa we pe bakagutumira bati rero uzaze ejo tuzashyingira umukobwa wawe yewe data iyo niyo Minaroc ubundi ararekwa ntashira reka naho mukanya gushakire umuvugizi wa guverinoma kamushake ku murongo mukanya gatoya alo turakumva twakiriye umuvugizi wa guverinoma wungirije ari mukuru arinda ari ku murongo mwamwakira muri studio mwaramutse neza umuvugizi wungirije wa guverinoma mwaramutse mwaramutse yego aho mwaramutse cyangwa se aho mwaraye bimeze bite yewe twaraye tuvuye Rubavu n'ubu turimo turasubirayo kigaragara nuko raporo dufite mu kanya nuko hamaze gupfa abantu 130 abenshi ni Rubavu na Rutsiro na Karungi Ngororero na Nyabihu niho hari benshi hanyuma hari 77 bakomeretse harimo 36 bari mu bitaro hari 5 babuze hakaba rero n'ibyasenyutse kugeza ubu hamaze gusenyuka amazu 574 harandi 2500 nayo ubona ko atameze neza kandi murabizi ko imvura ikomeza kugwa bivuga ko nayo ashobora gusenyuka hari ibintu byinshi byangiritse amazi umuriro imihanda ibyo byose uyu munsi imibare imaze kugaragara tuzi neza uko bihagaze ibyo bikaba binafasha ku buryo abantu babasha no kumenya ibikenewe kugira ngo abantu bari mu kaga nyine batabarwe umuntu ashobora kwibaza ati ni umubare munini wakozweho inzu nyinshi 500 ni nyinshi abarokotse baraye mu baturanyi hari amatente hashyizwe byagenze bite wana ngo bareye mu baturanyi nk'aho ngaho twareye tubavunye hari ahantu hamaze kugaragazwa bashobora kujya ndetse banabasabye ko bajyayo basaba yuko bava muri izo nzu muri ibyo bikorwa byasenyutse kuko n'ubundi imvura yari ikigwa hari ubwo ahantu hari bashobora kugerwaho n'ingaruka nk'ibyari byaraye bibaye bivuze ngo rero hari ahantu mu mashuri mu masare ahantu hari ibibuga nk'uko bivuze hashyizwe amahema bari babwiwe kujya kugira ngo bahagezwe
bahagere noneho baze kubasha kubagezaho ibikorwa by'ubutabazi bw'ibanze, ayo mahema uvuga, ibiringiti, ibyo kurya, ibyo kuryamira, ku buryo byari mu nzira birimo biganishwa kuri izo site zatoranyijwe. Usibye wenda abo muri izo nzi 5000 gutyo, nta bandi mwabonye inzu zabo nazo ziri kuri tangente. Zirahari ndetse ni nayo mabwiriza yatanzwe ejo ko uwo basanze inzu ye nayo ishobora gusenyuka kubera imvura ikomeje kugwa, bakamubwira ko agomba kuyivamo atagomba kwanga. Ayo ni amabwiriza rwose yatanzwe, kandi agomba kumvikana. Ntabwo ari ukuvuga gusa ngo abagize ibyago baraha amazi yanyuze yasenye ni bo nyine bagomba kuhava, n'uwo bigaragaye yuko imvura ikomeje kugwa inzu yasenyuka nawe bakamusaba ko agomba kuhava, agomba kuhava. Ikindi basabwaga nuko niba bakubwiye ati jya kuri site runaka bitewe naho uri, bagomba kujyayo, ni ukubyubahiriza kuko ni ugutabara abari mu kaga. Noneho kubirebana no gushyingura, kubirebana no kuvuzwa ni ubuntu, kubirebana no gushyingura leta nayo ifite ubufasha itanga. Wenda nagira ngo ale niba anyumva. Ndakumva. Nagira ngo wenda mbaze, usibye kuba haje ikiza kimeze gitya ariko abantu baravuga intara y'uburengerazuba n'amajyaruguru, ni ibihe bice mu by'ukuri by'uturere bishobora kuba byagizweho ingaruka n'ibi biza by'ejo n'ejo bundi? Wavuga ko mu by'ukuri na amajyaruguru n'uburengerazuba hose, uretse ko ubukana ntibungana nkuko nari ntangiye mbivuga. Reka wenda tugende turebe nk'aha ngaha haguye abantu, urabona yuko Rubavu, Rutsiro, Karongi, Ngororero na Nyabihu niho haguye abantu benshi, naho Musanze, Gakenke, Nyamagabe, Burera na Gicumbi ni batatu, ni babiri n'umwe. No mu gusenyuka amazu Rubavu yonyine yihari 300,300, Nyabihu 400, Ngororero 192, ariko nk'Inyanza, Ruhango hamwe n'inzu imwe andi n'amazu atandatu. Urumva rero ni hose ariko ubukana ntabwo ari bumwe bitewe n'uduce cyangwa se n'uturere. Usibye kuba mwashatse amashuri abantu bajyamo ejo, nk'uko mwavuganaga n'igitangazamakuru cya leta, mwavugaga ko inzego zitandukanye zose zerekeje muri biriya bice rimwe, bamwe banavuze bati se ni gute abayobozi b'igihugu bajya ahantu hari iyo zone imeze ityo, nabyo ko bishobora kunabo kubageraho ibyo byago, banagize n'impungenge bakavuga bati aho hantu hari duka bo baraba bahagaze, rimwe na rimwe hari abagize izo mpungenge. Ariko wenda reka twe kuba aricyo tuvugaho, ese hari uburyo buhari nacyo ni kukivugaho, ni ukuvuga yuko abayobozi bagomba mbere na mbere guhumuriza abaturage. Ntabwo wagera ikiza mu gihugu ngo wicare mu mujyi wa Kigali abariho uvugira ukorere kuri telefoni, kandi noneho burya ikiza kikimara kuba ingabo zahageze vuba ziratabariye, polisi yarahageze vuba iratabara, ndetse tunashimira cyane n'abaturage b'abakorera bushake b'abakorana bushake bahageze. Urumva amakuru baba yatanze ku buryo n'abayobozi bahagiye wenda bajya aho ingaruka zitaba byerwa impanuka yashoboka. N'ubu ngubu turimo turasubirayo, nyakuba minisitiri w'intebe nawe agiyeyo, ntabwo abaturage b'u Rwanda bashobora kugira ikibazo ngo baterane uvugire i Kigali, nawe ntiwakwishyira mu kaga, ariko ni ngombwa kubegera ukabahumuriza. Hanyuma nari nyivuga ku kijyanye nabo mwimuye mufite aho mwaye bashyize, ese leta yari yatekereza uburyo navuga ngo iyi mvura metewo iravuga ko irumara icyumweru, hari uburyo murimo mutekereza ko abantu batari busubire muri iyo zone cyangwa imvura nimara guhita nk'uko metewo yabivuze abaturage n'ubundi barasubira aho bari batuye batangire gushakisha uburyo bwo kongera gucumbika? Ubu ngubu mu gihe cy'imvura byo ntabwo bagomba gusubira rwose, byumvikane kuko imvura ni nyinshi nk'uko nababwiye ejo nyuma saa sita twari twavuyeyo imvura igwa cyane. Igitangaje ni uko wamaraga gusohoka mu karere ka Rubavu uza wagera Musanze ugasanga nta mvura iri kugwa cyangwa se ugasanga ni gakeya cyane, ariko usize hari igwa ku buryo utabona no muri metero icumi mu modoka. Hari imodoka nyinshi rwose zari zahagaze, bivuze ngo rero aho hantu hashobora gushyira ubuzima bw'abantu mu kaga bwo bagomba kuhava. Ubwo rero nyuma imvura imaze guhita ni ukuzareba niba hari abashobora kugera aho basubira, ariko biragoye kuko niba amazi ashobora kuhagera cyangwa se kureba aho batuzwa bijyanye n'amikoro y'igihugu, ntabwo bigomba kugenda kuko uhabasubije n'ubundi n'ejo n'ejo bundi imvura ikongera kugwa yabasiga iheruheru.
Mugenzi wanjye Samuel cyo yabazaga? Umuvugizi wa guverinoma wungije twakubazaga ngo nka guverinoma byanze bikunze hari cyo muri gutekereza cyakorwa kugira ngo abantu wenda dufatiye nko kuri uriya mugezi wa Sebeya uri kwisuka mu baturage babe hashaka igisubizo kirambye gishobora guhenda leta ariko kugitekereza ntibyayihenda. Oya bigomba igisubizo cyo kigomba gushakwa. Cyane cyane ikintu cya mbere gikwiye gukorwa nuko ahantu hari mu manegeka ahantu bigaragara ko umuyobozi wa Sebeya ushobora iyo wuzuye kurengera ukaza ntabwo bagomba kongera kuhatura ariko nanababwira yuko no mu muhanda wa kaburimbo umugezi warahageze ubwo urumva rero ese wavuga uti uyu muhanda nawuzimurwa ni ibintu bigenda biba rimwe na rimwe mu myaka nk'icumi kuko niba nibuka neza muri 2012 nayo ikibazo nk'iki cyarabaye ubwo ni ukuzareba mu buzima busanzwe aho amazi byanze bikunze uko imvura iguye agera aho ngaho ntabwo haba hakwiye kongera guturwa ibyo ni ibintu bizigwa n'ubundi ariko n'ubundi byari byaratekerejweho kuri uriya mugezi ibyigwa ariko ibyabaye ejo n'ejo bundi ni ibintu bidasanzwe bidahoraho ubwo rero no kuziga tukareba aho abantu bakongera gutura naho byanze bikunze bavuga uti ahanga ko byagenda bikunze uko byagera kose ntawe ugomba kongera kuhatura. Yego wenda tugira ngo tukure ku rukomeza akazi kawe nakwibaza uyu murimo muravuga ko mutanga ibiribwa n'ibindi hari imiryango itari ya leta yagobotse nayo irimo gufasha hari abandi kuko ubutumwa bwatanzwe na nyakubahwa perezida wa repubulika w'u Rwanda Paul Kagame arashimira abanyamadini n'abandi bantu bafatanyabikorwa batandukanye ubwo turagira ngo turebe kuko ni ikiza nyine kandi kiri ku rwego ruri hejuru niba hari ubundi butabazi bwunganiye leta urimo kuboneka cyangwa se niba hari n'icyo musaba imiryango ishobora kuba iri hirya no hino ariko y'abaturage nyine ifitanye isano yaba abakora bushake cyangwa se abafite imiryango yabo nk'uko bivuze uti abanyamadini cyangwa se n'abandi hari abantu bahise batanga uko bishoboye ugasanga nk'idini runaka niba rifite ishuri baguhaye ishuri aho ubucumbikiye abantu yewe bakaba banaguha kiliziya kubera ko wenda aho bateganyije gushyira abantu ku bibuga amahema atarahagera kandi imvura irimo igwa abafite nababwiye ingabo z'u Rwanda nababwiye polisi y'u Rwanda nababwiye abakoranabushake bahagurutse bakajya gufatanya no gushakisha imirambo cyangwa se ababwiriwe n'izo nkangu ubutabazi bwa mbere bwatanzwe na leta y'u Rwanda nababwiye amahema nababwiye ibyo kurya nababwiye ko aho bashakira baryama barambika umusaya uyu munsi rero raporo iri zirimo ziragenda zisohoka zigaragaza noneho n'imibare ifatika bivuze ngo leta yafashe iya mbere niyo itanga ubwo butabazi bw'ibanze ariko inkunga aho yaturuka hose ntawayanga. Bwana Ale sinzi wenda niba hari imibare yigeze ikorwa ngo barebe n'ibyiciro by'abahitanywe n'ibi biza ariko hari amakuru agiye atangazwa yuko ngo abana aribo bibasiwe cyane umubare munini ari uw'abana byaba bimeze bite iyo mibare babwiye imibare muri rusange uko amasaha ari buze kugenda hita turaza kugenda tubona za detaye izo ntabwo turazibona ubwo niziboneka turaza kuziganiraho. Yego murakoze Ale reka tugushimire kandi dushime ku mwanya wawe muduhaye n'akazi murimo twizere ko Imana namwe ubwanyu mufatanyije muri bukomeze gufasha abaturage. Murakoze cyane. Arakoze cyane urakoze Sam nawe rero uwo yari umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda wungirije Ale Mukurarinda arimo nyine arasubira ruguru harimo kubera ibyo bikorwa by'ubutabazi nk'uko abivuze ngira ngo wenda abadukurikiye barabyumvishe nyakubahwa minisitiri w'intebe w'u Rwanda Dr. Edward Ngirente ari mu barimo kwerekerayo muri ibi bice muri aka kanya n'abandi bayobozi batandukanye yaba umuyobozi w'igipolisi cy'u Rwanda we yagiyeyo kuvejo yaba abajenero cyangwa se nka Afande Mubaraka ingabo zirwanira ku butaka n'abandi bose bari muri icyo gice mu rwego rwo kugira ngo batabare banaruhura abarohama cyangwa n'ibindi bikorwa bigihari kuko iyo mibare atanze twibutse abantu ko ntabwo abaturage bose baramara kuvuga abantu babo babuze hari n'abari mu nkangu hari abajyanye n'amazi imibare ishobora kuza kwiyongera hari n'andi makuru arimo kuzamura ubwoba bukomeye kw'ikiraro cya Nyabarongo i Kigali nacyo gishobora kuzura gihuza umujyi wa Kigali na Kamonyi cyangwa n'amajyepfo kubera ko imvura irimo kugwa ruguru n'amazi nyine amanuka nayo arimo gusatira ibi bice rero bivuga ko nayo hari izo mpungenge ariko nanone
akaba hari uburyo buvuga ko inzego zirimo kubikurikirana habaye hari ikibaye kigaragaza ko uyu mugezi uri bwuzure bamenyesha abaturage kugira ngo hatagira abajya mu kaga bakirinda kwambuka iki kiraro. Twibutabana ariko abantu bamaze iminsi muca no kukira cya Nyabarongo. Nibuka na Nyaruguru nibaza koroherwa n'imigendekere yaho kuko hari aho kunyura bidakunda ngira ngo abayobozi bamwe barimo bunakoreshe za ndege z'abasirikare kugira ngo abashe kugera ku baturage mu by'ukuri bari hejuru mu mpinga aho bahungiye imvura. Reka twifurize abantu gukomeza kwihangana. Yego. Yabari nababuriye babo muri ibyo biza. Sawa sawa murakoze sawa. Umunsi mwiza. Ya. Mbako ntago byoroshye. Yego, ariko ni byiza ko inzego zose zamanutse zigakora assessment. N'imibare ikaba yatangiye kuboneka ibyangiritse ntabwo abidetaye neza ibyagiye byangirika ariko wenda umwanya mutoya cyangwa amakuru cyumvikana nuko inzego zose zirahari kandi ziteguye gutanga ubufasha. Wumvise ko banavuga ko kimwe mu byo batekereza nka leta ni ugukora igishoboka kugira ngo abaturage batuye hara muri kariya gace n'ibigaragara ko bashobora gusubira mu kaga bitewe nuko hameze bibaye na ngombwa bahimurwa burundu.